Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu ivanjili ntagatifu ko yanditswe na Yohani. Muri icyo gihe Yesu agiye kuva kuri iyi si ngo asange se, yubura amaso ayerekeza ku ijuru aravuga ati, dawe, igihe kirageze, hesha ikuzo umwana wawe kugira ngo umwana wawe nawe aguheshe ikuzo nk'uko wamuhaye ububasha ku kiremwa cyose, ugira ngo abo wamuhaye bose abahe ubugingo bw'iteka. Ubwo bugingo bw'iteka ni ubukumenya wowe Mana imwe y'ukuri no kumenya uwo watumye Yesu Kristo. Njye naguhesheje ikuzo, ndangiza igikorwa wampaye gukora. None ubu dawe, mpesha ikuzo iwawe rya rindi nahoranye iwawe isi itararemwa. Namamaje izina ryawe mu bantu wampaye ubakuye munsi. Bari abawe maze urabampa, nabo bubaha ijambo ryawe. Ubu bamenye ko ibyo wampaye byose ari wowe biturukaho, kuko nababwiye amagambo wambwiye maze bakayakira. Bamenyeraho by'ukuri ko ngukomokaho, kandi bemera ko ari wowe wantumye. Ubu ni bo nsabira, sinsabira isi, ahubwo ndasabira abo wampaye kuko ari abawe. Kandi rero ibyanjye byose ni ibyawe, n'ibyawe byose bikaba ibyanjye, maze ngaherwa ikuzo muri bo. Ubu rero sinkiri munsi, ariko bo bayirimo, njye ngusanga. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Bakristu bavandimwe, imyiteguro y'umunsi mukuru wa Pentekosti dusoza igihe cya Pasika irarimbanyije, kandi uko kwitegura amasomo matagatifu abidufashamo, cyane cyane mu gitambo cy'Ukaristiya cya buri munsi. Amasomo matagatifu ya none yatumye nibuka amagambo y'umwe mu basaserdoti bakuru aherutse kutubwira. Ati, ubanza Imana byarayihenze cyane kurema muntu, urebye ukuntu imukomeyeho. Kuko ari umurimo ukomeye w'iremwa, ari umurimo ukomeye kurushaho wo gucungurwa, nuko tuzi ibyagenze, uburyo muntu afatwa, uburyo muntu agaragara muri uwo murimo, muri uwo mugambi w'Imana. Wibaza umuntu agaciro yaba afite ku buryo Imana imwirukankaho bigeze aho ngaho. Yesu Kristo ati, abo wampaye, abo wampaye Nyagasani, nabamenyesheje ijambo ryawe, kandi uko bakira iryo jambo ryawe niko bakiriye ukuri, niko bakiriye ikuzo, kuko ubuzima bw'iteka washakaga ko mbashyikiriza, nanjye nkabikora nkubashye. Nuko bose bakumenya bakanamenya kuko ari wowe wantumye, wowe Mana nyakuri. Ntibakwitiranye n'ibindi byose. Mutagatifu Irene avuga ko ikuzo ry'Imana ari umuntu muzima. Mbega agaciro umuntu ahabwa, mbega agaciro umuntu afite. Wakwibaza ko
wa mugani umurimo wo kurema uwo muntu ushobora kuhora waragoye Imana. Noneho umurimo wo gucungura ukuntu wagoye ukuntu Yesu Kristo twamugoye kugira ngo aducungure nabyo bikarushaho kuba agaterera nzamba ushatse kubizirikana ushatse kubyibazaho ukuntu Imana igushakashaka kugeza umuntu uri munsi yibuye umuntu wageze ukuntu Imana ibiri gushakashaka umuntu biratangaje afite agaciro gakomeye yarayivunnye rero umurimo wo kuducungura wavunnye Yesu Kristo cyane. Yesu Kristo rero mu ivanjiri ya Yohani agaragara umutwe wa 17 agaragara ari gusenga kandi noneho asa naho uri gushimira Imana dawe igihe kirageze isaha yanjye irageze noneho iheje ikuzo uvanga abantu nibakumenye kurusha nibamenye ukuntu urukundo ukuntu ubagokera ukuntu bagokeye ukuntu bakugoye mu iremwa none bakaba bagikomeje kugora kurushaho umusaraba isaha igihe cyanjye kirageze n'ubundi yari kuvuga umusaraba uregereje Pawulo mutagatifu yari kuvuga umusaraba awuvuga nk'aho ariho ashinga mu buzima muri kiliziya ngo abantu abariho babanza kureba mbere ya byose. Yesu Kristo yari kuvuga ngo isaha irageze dawe isaha igihe cyanjye kirageze igihe kirageze none iheje ikuzo tuvuga ngo nyemerera twuzuze kwa gushaka kwawe njye ku musaraba nk'izo mbaraga igihe cyo kukumenya barakumenya cyane ari uko ngeze ku musaraba kuko ubukorari none yabaye abatigaye ubuke ngira ngo nuvuga ngo simplicité uburyo ibintu babyoroheje donc Imana ukuntu icungura umuntu biratangaje wahita unumva n'ukuntu yamuremye nabyo bitangaje bikomeye. Pawulo mutagatifu nawe yarabyumvise yamamaza inkuru nziza agera ubwo azirikana ko ikintu gikomeye agomba kuvuga ari urwo rukundo Imana yigaragaje muri Yesu Kristo nta handi abantu bashobora gucungurirwa usibye muri we. Ababyemera abatarabyemera n'abumva batazigera babyemera bose aho bacungurirwa ni muri Yesu Kristo nta handi. Iyo saha rero igihe cyanjye kirageze ese ari igihe kantara mesa yigeze kwibaza ngo kuki ariko yarahereye ku magambo n'undi tumenyereye ku mutagatifu Ephrem agira ati ariko kuki Imana ubundi yaduhisha iriya saha igihe cyanjye kirageze iriya saha ndavuga igihe cy'urupfu kuki Imana iduhisha iyo saha. Mutagatifu Ephrem ari kwibaza rero yageze ahantu avuga ati ariko ubanza Imana yararebye ndavuga ati bari abantu ndabazi uriya mupadiri uriya mubikira uriya mukirisitu ndamuzi uriya mureji nubwo ari umureji nubwo ari iki ndamuzi buriya mubwiye isaha y'urupfu rwe akajya agenda abona yegereza ubwo n'imyaka wenda 15 ni 70 se ni 90 se n'iyo waba uryamye mu gitanda uvuga uti yewe igihe cyanjye cyarageze sinzi impamvu Imana itampamagara. Ndabizi bari kudukurikira kuri Radio Maria Rwanda benshi haba harimo n'abarwayi abamaze igihe ku gitanda bavuga ati yewe nta kintu nsigaje hano y'Imana itumenyesha iyo saha icyo gihe iyo saha y'urupfu rwacu umuhangayiko byonyine twashoboraga kugira tubona igenda yegera murebe na Yesu Kristo ngo arira cyangwa se abira ibyuya by'amaraso werayize nyagasani araturengera rero atanatubwira niyo saha y'urupfu rwacu ahubwo akatubwira ngo muhore mwiteguye muzi iby'amatara yaka cyane cyane dukunze kubizirikana mu gihe cya Advent. Bakristo bavandimwe rero niba umurimo wo kuturema waragoye Imana cyane noneho bikarushaho guhebuza tubona uko umurimo wo kuducungura uburyo tuvuna Imana cyane kugira ngo itugaragarize urukundo rwayo aho gaciro icyo kiguzi cy'urwo rukundo dukwiye kugisubiza
kuko ubuzima bw'iteka ntabwo tububona nyuma y'urupfu ahubwo tububona na hano ku isi ngo nuko bose bakumenya wowe Imana nyakuri n'uwo ngo watumye nyagasani Yesu Kristo icyo gihe turaba twakiriye ubugingo bw'iteka tukiri hano ku isi Yesu Kristo ngo yubura amaso ayerekeza hejuru asenga avuga ati dawe abo wampaye natwe rero hari abo twahawe nabo dufite inshingano umusaseridoti se umubyeyi mu rugo umukateshiste umwarimu abo bana abo bampaye nta n'umwe nzimiza ababyeyi wampaye nabo wampaye abo nyobora umuyobozi mu nzego zitandukanye nyagasani Yesu Kristo nkavuga ngo abo wampaye ntihagire n'umwe uzimira nawe abo yaguhaye kugira ngo ubabere itara ubabere icyo kimenyetso cy'uko rukuru rw'Imana ruhebuje ubagaragariza ko umurimo wo kuremwa no kubacungura ari munini cyane waguhaye Imana bakumva umunezero wo kugusanga Imana ko ari mwinshi ni ngombwa ko ibyo ngibyo bikora kuvuga uti abo wampaye kuba Yesu Kristo yimuhangayije ngo abo wampaye nta n'umwe nazimije usibye niba twagera kuri iyo ntera twaba turi kwizihiza neza iyo pasika twaba tugiye kwizihiza neza Pentecosti kuko Roho Mutagatifu adufasha muri uwo murimo wo kugaragaza urukundo rw'Imana n'uburyo umurimo wo kuducungura ukomeye kuri buri muntu wese ari abemera n'abataremera ijambo ry'Imana rero nitubemo nk'uko Yesu Kristo asoza avuga ngo ijambo ryawe ndiribabemo nk'uko Bikira Mariya n'ubundi washinguraga ibyo Yesu Kristo avuze byose mu mutima ijambo ry'Imana rikamubamo kandi akaba ari nawe wasomye ijambo muri we yabigenje uwo mubyeyi Bikira Mariya nadufashe kwakira byuzuye uwo mukiro fasha nyagasani kwakira byuzuye ijambo ryawe fasha nyagasani kuguhesha ikuzo mu wo wampaye.